Imana umunsi umwe aravuga ati ubwoko nabwo ngiye kubonegana n'abanyagiputa. Imana itegura umunsi wo kubica Mose akubitamo agasandari n'ikanzu arazamuka ajya kubonana n'Imana ati Imana ngwino tuganire. Turashimira Mose umugabo w'Imana, dukeneye n'abaha n'abayobozi batuyobora bafite umutima wa Mose apana ba Yosuwa birirwa bikubira ibintu, ba Yosuwa bikubira ibintu byose ugasanga umuyobozi arabwiriza arasenga araturisha araririmba ibintu byose yabaye nzabirya mbyikorera. Ariko Mose yari umuyobozi utegura ko ejo yapfa umurimo ntupfe. Mose yateguye Yosuwa. Mose arazamuka abwira Imana ati Imana ngwino tuganire nk'abantu b'abagabo. Ahagarara mu ijambo riva ngo ubwo dukorana nayo aririmba indirimbo nziza cyane, bararirimba ngo Uwiteka ni intwari mu ntambara, Uwiteka ni ryo zina rye, warambuye ukuboko kwe kw'iburyo Isirabamira, bashyiraho igitero kiva ngo warabajunjitse nk'ujunjika ibuye. Ubaka kanya hari ibintu Imana yajunjika ukambuka, hari ibintu Imana yajunjika ukubaka, hari ibintu Imana yajunjika ugacaka, hari ibintu Imana yajunjika kandi aka kanya bijunjame mu izina rya Yesu Kristo, bijunjame weguri inanga, bijunjame urugo rwubake, bijunjame wakuzi nzashide kubyaye gatano. Iri ijambo yavuze ritumye urama, ubundi bari baguhawe ubutaraza, ariko ijambo ritumye urara. Kandi nta nubwo uzapfa kenyege, twe nta nubwo dupfa nk'imegeri z'agasozi, nta nubwo dupfa nk'ibyo. Twebwe turatumirwa no kumurimbya yavuze ngo maze ninumirwa ngiye gupfa. Twe turatumirwa, nta nubwo tugenda n'ibimenyetso by'urupfu mu gahanga kacu. Hari n'abantu bagenda badafite amatariki bazapfiraho, bisaba ko bazatumirwa. Nese Imana ivuze ngo nkongere imisi yo kubaho n'ibikwiye itariki yo gupfiraho. Kadusenga ijambo yavuze kuri wera rikurikiranye, nushaka uburyamye mu bitaro cyangwa warabuze urubyaro cyangwa utarashaka, irarikurikiranye, irifitiye uburyo iririnze, ntiribora, ntirigaga, nta ruhumbu ruzaho, ntiripfa, izarisohoza bose babireba ku mugaragaro. Izuba risuzugurwa ahura n'ibigeragezo, kimwe mu biranga ko ari wowe wavuze haboneka intambara zirwanya ijambo. Ariko tumenye kuje aretekerebo saideta ritekerebo, tumenye kuje uje kuri supportinga, uje kuri shigikira, uje gutanga ingabo nyinshi ku bwaryo, uje kuri korera icyatumye urivuga, uje kuri sohoza babireba babyanga batabyanga, urarisohoje. Komeza uyu muntu wavuganye nawe, murindishe kimenyetso cyaryo, mugotesha umucyo wawe kubwira ijambo. Njye ndumva nshaka kuzaba umukecuru rukukuri usaziye mu by'Imana, ndi bamenya ku buryo nkuru ikirere cyose ndi bamenya kubigeraho. Rero nicyo cyabinteye kwirinda ibyaha kandi bihari, kunesha kandi bikunesha bihari, icyo kintu cyarabinshoboje. Kindi gikomeye mbona abantu b'ikigiye badakeneye kwemera guhugurwa, kwemera guhugurwa. Mfite ababyeyi bandera mu mwuka, genda cyarerwa, ndacyarerwa. Niyo mpamvu umuntu umwe aherutse kumbaza atari kowe kudashinga itorero nk'abandi, ndacyarerwa. Narishinga nkagira n'abantu benshi cyane. Umuntu avuga ngo Imana ngumpejeje mu bukode, nibwo abantu benshi bakunda kwinubira, umpejeje mu bukode. Ariko ibitagaragara iri gukorera mu bukode, urebye ibibazo nyirinzu mwishyura afite, yifuza ifi wowe irya buri munsi, yifuza igitenge cyiza ucyambara buri munsi, urebye nk'ibibazo Imana igufunguye nk'amaso ukareba nk'ibibazo nyirinzu afite, niho wagabanya ngo impejeje ahangaha. Ihaguhejeje utazagwa, kandi reka nkubwire birashoboka ko wanagwa. Reka mbabwire ikintu gikomeye kiri bumvuge n'abantu bamwe. Ntatuzaba Yesu turi kumwe, kuko azi neza gushobora byose. Nubwo naca mu bikomeye, ndabizi neza ko wanesheje. Izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Nyirabagenzi Alice, nzwi kuri Mama Lionel. Ndi umudamu cyangwa se umugore ufite umugabo n'abana batatu, ntuye mu mujyi wa Kigali, murwa mukuru w'u Rwanda. Ndi umunyarwandakazi uvuka mu majyepfo
Rwanda tanga umuntu maze imyaka irenga igera muri 30 uri mu gakiza kandi tujye tubona abantu bagira gucya bakakizwa ejo bundi bakabivamo ndagira ngo dusoza mubwira abantu ibanga rya baryara bafashije kugera izi saha mukiri mu buntu bw'Imana mutarabivangavanga murakoze cyane iki kibazo so bwa mbere nkibazwa umuntu kubangejeje izi saha ntarabivangavanga kandi numva ndushaho kugenda mera neza mu mwuka ibanga nokwibuka aho mva kwibuka aho navuye nicara mu ijambo rivangwa ni mumara kurya mu gahaga ntimuzibagirwe iyo wibutse intare n'idobo byapfiriye mu ishyamba badahari uhora ugira imbaraga zo kuzica Goliyati bahari icyo ni kimwe cya kabiri cyanshoboje kuba muri ibi bintu jyewe ndi umuhanuzi kazi unahanura bigasohora icyo ndakizi neza ariko unabitinya mpano w'ubuhanuzi iratinyeka hanyuma icyanshoboje ibi ni ukwirinda indonke z'abantu kurya amajana y'abantu ngo masiga ijambo nagiye aho nkenewe aho Imana intumye njya hakenewe ikindi nemera kunyurwa mbage nemera kubage aho kugira ngo mbere urije sinigeze mba mu by'Imana nshaka kuba runaka nashatse kubage sinigeze mba mu by'Imana nshaka kugira izina nk'irya runaka nashatse kugira iryanjye bishoboza kunyurwa no kutarya indonke z'abandi bira bintu nabyo bimena amavuta kuko nari umuntu umwe nigeze kubwira nti ndashaka kuza aya umuntu wagutumi wambwiye ngo uze kuri YouTube channel ye umwe ikiganiro arambwiye ati rega giye ntabwo najyaho ati mama Marione ati mfite ibyaha byinshi bizwi mu bantu muri commentaire batazamvamo urumva jyewe nifuje kugendera mu ijambo yobo yavuze ngo nzagenda ntacyo mutima unshinja nkiriho ntawe naririye ibye nuwo naririye idene nagerageje kuryishyura kandi nuwo ndifitiye nzarimwishyura hanyuma ikindi cyanshoboje ni ukugendera kuri ibyaha birimo izo ndonke zo gutuburira abantu ngo iravuze ngo ukuremo iki mu buzima iyo nza gukenera ibipangu n'amamodoka meza nari kubishyikira kuko nagiye mbona aho biri nakata abandi bakoresheje iyo nzikoresha mba ndi kuri level yo hejuru ariko izina ryanjye rikamanuka nashatse rero ko Uwiteka azamura izina ryanjye bimvunnye byaramvunnye ibi bintu byaramvunnye cyane ariko naranabishakaga ni nayo ntego yanjye ndumva nshaka kuzaba umukecuru rukukuri usaziye mu by'Imana ndi bamenya ku buryo nkuru ikirere cyose ndi bamenya kubigeraho rero nicyo cyabinteye kwirinda ibyaha kandi bihari kunesha kandi bikunesha bihari icyo kintu cyarabinshoboje kindi gikomeye mbona abantu b'iki gihe badakeneye kwemera guhugurwa mfite ababyeyi bandera mu mwuka genda cyarerwa ndacyarerwa niyo mpamvu umuntu umwe aherutse kumbaza atari kowe kudashinga itorero nk'abandi ndacyarerwa narishinga nkagira n'abantu benshi cyane ariko ndacyari umuntu umwana urerwa ndacyafite ababyeyi bandera mu mwuka nkamanuka nkemera guhugurwa nkunda kubana n'abampugura kuruta banshima nugira umubare nubona abantu benshi bagushima jya ubahunga ahubwo inshuti y'abaguhugura amakosa nanze gutindana n'abambwira ibyiza byanjye ahubwo ntindana n'abambwira amakosa yanjye kandi nkagerageza kuyakosora kindi cyankomeje cyane rwa rugo rw'Imana yampaye kugira umugabo umbwira uti akenshi akunda kuba ahantu na akunda kunkurikirana ahantu hose natanze ibiganiro kunda kunkurikirana none agiye kubwiriza rimwe na rimwe akaba hari ntabizi kambwira ati ukuyemo iki ugakuramo iki ugakoramo n'iki n'imfurange maze gukura nayo ari igihe mbwira ati ambara gutya uko iki kintu wavuze mama ntuzongera kukivuga gutya na gutya na gutya nkagira mushumba wanjye Reverangamije Viateur ubu noneho ndi no mu yandi maboko yabaye menshi umaze kugira amaboko abira mfata nkagira umwapotre wanjye David kubw'Imana nawe umbwira ati gutya gutya na gutya ugenda gutya na gutya na gutya na gutya ndacyara umuntu wemera kurerwa niyo mpamvu ibi bintu bitigeze bikamuka muri gihe ahubwo byarushijeho kwaguka niyo mpamvu rero ituma nacika intege kandi kwemera kumanuka nk'abana naboroheje kugira ngo nkomere
kubana naboroheje kugira ngo mbahe bikomeye niyo mpamvu murakoze cyane Imana ibahe umugisha ariko mu buzima busanzwe ni ikihe kintu umuntu yakorera mama Lionel akumva kiramunejeje kikamukora ku mutima ndagira ngo tubwire ati ngiye umuntu ankoreye iki kintu kiranezeza ariko unankoreye iki ngiki kirambabaza uratubwire icyakubabaza utubwire n'icyagushimisha mu buzima busanzwe ubuzima busanzwe ikintu kimbabazana ngo umuntu umbwire ibintu ntabikore mba mbona nkinesha mba mbona ngije amaranga mutima yanjye nango umuntu umbwire ikintu ntagikore ikindi cyanezeza mu buzima ni umuntu wampamagara ambaza ati tugufasha iki kugira ngo ivuga butumwa rirenga ivuga butumwa rirenga ubundi gyewe ukuntu ivuga butumwa narishakaga nagize ikibazo cyo kutagira amafaranga ahagije vuga butumwa ryanjye ubundi suku nguko riteguye ntabwo ari ukuriteguye gyewe numva mfite amavuta ya missionnaire yaba missionnaire kuzamura insengero nto kuzamura abavuga butumwa numva mfite amavuta ya kimissionnaire numva kandi mba mu mavuta yo gucima ibabaro mu bantu ari imibabaro ucukoresheje amafaranga ari imibabaro uca ukoresheje ibiganiro gyewe umuntu wanezeza nuwambaza ati ngufashe iki kugira ngo ivuga butumwa ryaguke mfite ibyo navuga mu mazina ariko simbivuze kubera impamvu z'umutekano twinyuraguyemo igihe kinini ugasanga badutegera no kuyo twavuze ntabwo ro muzongera kubona imitego yayo twavuze twabahabo hamya twinyuraguramo muri kudukubitisha ibyo twavuze ariko mu magambo y'ubwenge nuko mu bintu bizanezeza mu buzima n'umuntu wampamagara ambaza ngo niki twagufasha kugira ngo ukomeze urengaho ngaho kuko gyewe mfite umubare mwinshi w'abansi kamera kugira ngo sindengaha gyengira umubare mwinshi w'abantu bakunda iby'Imana ampaye ariko badakundaje nizo niwo mubare munini mfite w'abantu bakunda iby'Imana ashyizemo bishuti zanjye batari inshuti z'umuryango bishuti z'iby'Imana ampaye batari inshuti zanjye gero nkeneye abantu baba inshuti zanjye niba inshuti zanjye nzagera kure cyane hari ibintu mba nteganya by'ibiterane byo kwifashiriza izo ndushyi hari ibintu by'ibiterane mba nteganya byo gukora ibikorwa bikomeye n'ibindi byinshi nteganya bidashingiye ku nyungu zanjye ariko nyene umuntu wanezeza akambwira ati ngufashe iki kugira ngo ukore iki akanakimbaza bya narimba akagihagararamo murakoze cyane Imana ishimwe cyane ndumva tugeze ku musozo turashimira uyu mubyeyi wadusuye cyangwa se nitwe twanamusuye twageze mu rugo iwe Imana ishimwe kuba yemeye ko duhura nawe n'iby'igiciro n'ibintu ngewe nifuze kuva kera ndavuga ni Imana uzamfashe uyu mubyeyi azavugire kuri icano shimye Imana rero kuba yabikoze Imana ishimwe cyane ariko ndi gusoza ngera akabaza abantu bakunda kumbaza kenshi ngize amahirwe yo guhura n'umuntu usenga cyane ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu abona avuga ati ngiye biriya bintu by'imyizerere wasanga wenda ari n'Imana y'abazungu ugasanga nk'umuntu ateje bundi baje bakaba ati biriya banditse muri biriya n'ubundi byanditswe n'abantu ese ubundi iyo mana ni gute isezeranye ibintu ejo bundi nkumva ngo nanyazwe ubundi si Imana ishobora no kundindira muri iryo sezerano ikarisohoza ni ukubera iki yansezeranya kuzakora uko ariko nkaba napfa mbere yabwo ndagira ngo wenda mubwira abantu nkibanga umuntu yakoresha kugira ngo iby'Imana yavuganye nawe bizasore nta na kimwe anyazwe cyangwa se abeho afite kwizera guhamye kuko abantu baragira kwizera ariko ugasaba kurahindagurika yajyana bakamusengera Imana ikamubwira ati mwana wanjye ndakurinze nzaguha kurama ariko yataha mu rwego yahura n'umuserebanya apfire ku muryango atabarozi bando zingiye gupfa ese ni irihe banga wabwira abantu nk'abo ngabo badukurikiye muri aka kanya Ijambo rya mbere iyo mana y'abazungu dusoma muri Bibiliya ku mugani w'aba bapfumu ntavuze amazina reka mpere mu ijambo rivuga ngo ishobora kuba idahari koko itabaho reka mbyemere ko ishobora kuba idahari nimba idahari ntacyo byadufashije kubaho neza byadufashije kubaho neza ntitwicirwa n'inzoga mu kabari ni amyijima yacu nticwa n'inzoga n'itabi ntiryica ibihaha byadufashije kubaho tutanduranya byadufashije kubaho tuntashifonaje dufite reka tubyemere ko ari abazungu idahari
ntacyo twabyizeremo bidufasha kubaho neza. Kabiri, ese reka mbaza ababyizeye gutyo, iramutse ihari ejo wajya kubona ukabona ugiye Gehinomu, ejo wajya kubona ukabona barakubeshye, ariko itangazo mbaha nuko ihari inshingiye mu byanditswe batemera twemera byahumetswe n'Imana. Nuko ihari kuko ukuba wakubaza ngo ubundi waremwe nandi, ubundi mbere yo kuvuga ngo ntihari wajute, ibyo wajute wumva warajute, tubwira aho waturutse kugira ngo udufashe kwemera ku Imana idahari. Ubundi ninde umeze ibiryo wahinze, eh? Dufashe umutubwire, dufashe kwemera ku, biradufasha kwemera ku idahari, eh? Ninde ubundi aka kantu bashatse kukabwira Dawidi muri Zaburi 114 arangije arabwira ati Imana w'umwijuru irahari, Imana yacu irahari uko turi ni kwabishatse. Hanyuma abantu bamwe bashaka kwifata nk'ingome batese ubwo yabihari koko ni imyaka mwamaze muyikorera, yabihari razara gapfa asabiriza atoragura ku meza nyamutunzi, ubwo koko iyo mana yanyu si ingome? Rero reka mbabwire, Imana yacu nta bugome ifite, ahubwo ifite ukuntu yateguye, ntabwo uburyo yateguyemo bujyanye n'uko ushaka, ubushake bwayo ntibumera nk'uko ushaka, ifite ukuntu yateguye ibintu byayo nk'uko nangira urugo rwanjye naruteguye utanzanamo izindi nama, utanzanamo ibindi bintu byo kunde kuhaja, ifite uko yateguye ibintu byayo. Kandi aba bantu yaremye irabazi ni nababi ni nabagome bamwe, barayicanga, ariko kagira n'abantu bayiramya bayisingiza no mu gihe ntacyo yabahaye. Ntibivuze ko mu gihe itakoze idahari, ibihari biri no kwa so wanyu ukora, ubundi ibintu bitagaragara ikora ibikugaragarije wareka ayo magambo ufite. Hari igihe umuntu avuga ngo Imana nguranye ngumpejeje mu bukode, nibwo abantu benshi bakunda kwinubira, umpejeje mu bukode, ariko ibitagaragara iri gukorera mu bukode. Urebye ibibazo nyirinzu umwishyura afite, yifuza ifi wo wirya buri munsi, yifuza igitenge kiza wo cyambara buri munsi, urebye nk'ibibazo Imana igufunguye nk'amaso ukareba nk'ibibazo nyirinzu afite, niho wagabanya ngo impejeje ahangaha. Iha guhejeje utazahagwa, kandi reka nkubwire birashoboka ko wanagwa. Reka mbabwire ikintu gikomeye kiri bwumvwe n'abantu bamwe batari abanyedini cyane, kirumva n'abitorero. Hari abantu bajya bagira gutya bakanapfa cyangwa se bagakenyuka cyangwa se amasezerano ntasohore cyangwa se iby'Imana yavuze ntibabibone bikazabona nk'abana babo. Uze kwibuka ko umunsi umwe Uwiteka abwiye Dawidi rero nubwo wateguye ibintu bikomeye nkaba narakwirase nkavuga ko meze nk'uko umutima wawe wanjye ushaka, ariko kiriya cyabakoze cyo gusambanya muka Uriya ntikikwemerera kunyubakira, ahubwo umuhungu wawe ni uzanyubakira. Urumva icyiza yakoze, Imana iri kureba ijisho ryiza abana bawe. Uziko ushobora gukora ikintu cyiza ariko kubera ingaruka zo kubona ari Imana y'abazungu wakurikiye, ariko iki kintu kiza wakoze Imana ishobora kureba ijisho ryiza abana bawe, nk'uko kwa Obadiya ijisho ryiza Imana arebye byasigaye byishyura amadeni yari yajyana mu bahanuzi, Imana igasigara yishyura abana bagakira n'umugore bagatengamara bitewe n'icyo Imana yavuze, bitewe n'icyo Imana n'icyo uyu mugabo yakoze. Ikindi nigeze kugira ikibazo ndicara ahantu twagiye gushyingura umuntu Imana yavuzeho mu bamuhanuriye nanjye narimo, ibi bintu si ubwa mbere ngiye kubivuga, hari cano nabivuzeho, twagiye gushyingura umuntu nanjye nahanuriye. Abahanuzi bamanuriye twikora agatsiko ahantu mu irembe Nyamirambo tuti ko dusebye ko tujomwe ko tuzimye, undi ati mama rone kutajya uvangirwa ko tukuzi nk'umuhanuzi urasayo biti, ni nanjye se ko nkuzi kutajya uhusha biti. Noneho haboneka umupasiteri mbona ko ari Imana imudutumyeho adusanga aho turi, umupasiteri uyoboye ADPR, ariko ntabwo ari uyu nguyu uyoboye ADPR, ayoboye muri ADPR urusengero rumwe muri ADPR, araza ati ko mwakoze ikintu kitari cyiza mwiremye ibice, ati twakwiremye ibice twagira twajamo.
se mwaje mwe gute ntindi mu bantu bahanuye ibintu kuri uno muntu none apfuye bidasohoye undati nangibe arangije atubwira ibintu bikomeye abantu bavuga nabi bigatuma bitwa abatubuzi ngiye kubabwira ati bwatumva ro mwabana banje suko imana itavuze ariko hari ubunaje wano bukacere buba mu barokore cyane bamaze imyaka mu idini ati abantu baturoga batamba ibitambo abajya gutamba ibitambo mu bapfumu buri munsi bajyayo nanatangajwe nuko ngo bagira n'igihe cyo kujya kurira iyi gihe bavuze uzapfira bagusheteye kigeze ntupfe bajya kurira ngo bakora amasengesho yabo yo kurira ngo upfe none ngo bagatamba ibitambo buri munsi bikwice noneho zanajwa sabarokore tumaze iminsi muri ibi bintu ntituge natwe gutamba ibitambo bitukurayo Yobu yajya gafata igihe cyo kujya gutambira abana b'ibitambo atahari baba bacumuye none twe ntitujya tujyana ibitambo mu nzu y'Imana cyangwa ngo tujyane ibitambo mu bakozi b'Imana bafite amavuta yo kudukurira impfu nkuko hari abarozi bafite amavuta yo kujya gushyiraho impfu bashyira abapfumu bafite amavuta yo kutwica noneho twe ntitujya tugira igihe cyo kujyana ibitambo mu bakozi b'Imana bafite amavuta yo gukuraho iyo hari abyabaye by'ishano bikaba bike barapesa barakwiba none nturumva umuhanuzi aza mu rusengero ati wi ati rabaya bati tuguteza amatwi igare ryihuse undakaza tumujyana aratashye undakaza ngo urupfu rw'urutungurano ibyo bintu muzabiganiriza abantu igare ryihuse urupfu rw'urutungurano umujyana aratashye izo zose n'impfu fungiye aho ngaho Imana ishimwe cyane umukozi w'Imana Imana umugisha cyane imbaraga n'amavuta kandi Imana ikomeze mwagurira imbago ariko tujya gusoza hari umuntu ushobora kwifuza kuvugana nawe cyase akavuga ati bundi nihe naza yambakurikira mu buryo busesuye ndagira ngo rwose reka mu bibibwirire neza umuntu ukeneye kunkurikirana nagende kuri Eva Mamarionelle hahora urahita uhabonana nimero zanjye ntuzirirwe ubaza nimero zanjye hano nujya kuri Eva Mamarionelle urahita ubona nimero zanjye ivuga butumwa ibicaniro by'amasengesho bihaba magambo y'impuguro ibyigisho byinshi cyane urabihasanga byose Imana igushyigikire kandi ikwagure murakoze abisi neza kuwanesheje ntatuzaba Yesu turi kumwe kuko azi neza gushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kuwanesheje Yeah.